Naho ubundi se? Nuko. Iki, chéri, kuri kwikanga? Biriya bintu ni ibiki? Yewe, nanjye nabibonye kuriya, ntabyo nzi. Imana ntiyaduhannye? Kandi tubyemerewe. Reka, niyo mpamvu twakoze ubukwe. Hari n'ibyo bita ibishitani. Oya, twebwe nayo ntabwo ari ibishitani twakoze, kuko turabyemerewe. Uri umugabo wanjye, nkaba umugore wawe. Umeze ko utari kundeba. Ahubwo wowe kutari kundeba. Ntabwo nakureba. Sha, man. Chéri. Karame. Byari byiza ariko. Uratinya ukambara ubusa imbere yanjye? Wowe se ntiwari ubwambaye? Ntiwabwambaye? Sinzimye itara njyewe, ubu wabikoze itara ritarazima. Ese ubundi iyo yareka agakomeza akaka? Oya. Noneho ikintu ugiye kunsobanurira, barambwiye ngo umugore ngo kumwumva ijoro rya mbere ngararira, kuki utarize? Ewe, bakubwiye se ko yifata akarira nyabo? N'ubu wari kurizwa n'iki? Sha, bituma ndira ntabyo wakoze. Kandi nagufumbase bya bintu, ngiye nagize ubwoba, ubu umuntu anashuhirana umubiri wose, nabyibushye kwa kundi najyaga nkobera nkabyibuha cyane, none nabyibushye, ndabyibuha. Chéri, nyine gupfumbatira ni intambwe ya mbere wakoze, ariko hari n'ibindi nyine bizagenda biza byo kubaka urugo. Kubaka urugo guteze, kandi urugo twarangije kurwubaka? Yewe, uzashake umuntu urwubatse imbere yawe akuganirize. Njyewe barambwiye ngo dupfa ngo kuba ngo tutambaye, ngo tugahita turyama, ngo uzarira. Ndavuga nti, ukuntu uri burire ndabibura, ndakumva nyine nashuhiranye umubiri wose, mfite ubwoba bwinshi. Ndi kumva numva turi gusinzira nyine, ndi kumva numva uragonnye, nanjye mpita ngona. Chéri, nyine wowe wagonnye, njye ntabwo nagonnye. Wagonnye wowe. Reka reka, ntumbeshyire, singona. Wagonnye. Aha, uze gushaka umuntu ukuganirize ibikurikiraho. Turaza kongera. Nyine bakuganiriza, namara kuganiriza ubundi tuze kugira se kongera. Mbaze njye kugisha inama. Nyine babwire ko byagenze, babwire ibikurikiraho, babaze nyine ibikurikiraho, ubundi nyine nta kibazo, nijoro twongera. Ariko nabonye ari byiza, birashimishije. Eee, noneho nibakuganiriza biraba byiza kurushaho. Nawe ubundi se uri umugabo mwiza, ntako utagize. Ntabwo ufumbase ijoro ryose, ni ubwa mbere ngiye mfumbase umuntu ijoro ryose. Chéri, nyine utaha byoroshyamo, ntabwo gupfumbatana ari ukunigana. Ntabwo nizi gute ko nagufashe? Washyiragamo ibibaraga byinshi, kandi nyine ibintu byoroshye. Ubu ni ukugufata noroshye. Bazi ko numva ngifite ubwoba n'ubu. Ese chéri, ufite ubwoba bw'iki? Biriya bintu bwa mbere bibaye. Humura, nurumaramo amezi 2 uzambwira. Madamu, madamu. Karama. Nzanira- Ni uko bakubwize ngo uzajya umpamagara. Uri umudamu wanjye se? Madamu, kandi mbe umugabo, nzanira icyayi sha madamu. Shase kandi. Nzanira icyayi, chérie, madamu. Nta kibazo, umugabo mwiza. Ariko ku kantu nako kari kunyica yewe.